Aka ni agafilime gatoya, kameze nk'ikinamico ariko yo mu mwuka, y'ibintu biba tutabona bitagaragara. Urabona uyu musore imodoka iramugonze, ni ibisanzwe mu isi. Dore umugonze aje kureba, asanze amwishe, afashe umwanzuro wo kwigendera kamusiga nyine. Dore aragiye, asize wa musore wacu aryamye hasi, ibye bisa n'ibyarangiye. Mu bigaragara urabona ko yapfuye. Ibyo rwose urabona ko umubiri we urarambaraye mu muhanda. Turabona hari undi muntu umuvuyemo, byanga byakunda iriya ni roho ye, kuko umubiri we urabona uracyaryamye hasi. Dore roho ye iri kwitegereza umubiri, ndetse ko tubireba turabona isa nkaho roho iri gutinya umubiri. Roho ye, dore wa musore wacu wari wambaye neza, ati napfuye, napfuye. Ati Frank, ati igihe cyawe mu isi kirarangiye, urubanza rwawe ruri none, nkurikira. Nuko bigenda. Ati kuki utekereza ko ni iki? Ni iki kikubwira ko uri bubane n'umwami uyu munsi? Ati nari umugaragu mwiza, ati nakoze neza mu nzu yawe, ati nari umuririmbyi muri korali, ati nibyo, ati cyane, ati cyangwa wari wibereye mu kubeshya kuri interineti, ubeshya abantu benshi, ati wateye abantu benshi uburibwe. Ati nari ndi kugerageza gusibanganya ibyo abazungu bangije batwibye. Ati nari ndimo, ati vuga neza. Ati nabaye igicucu. Ati ntabwo wizeye mu bumana bwa Yesu Kristo. Ati uzi impamvu wajyaga mu rusengero? Kugira ngo ujijishe, wihishe. Ati wakoraga ureba ku maso y'abantu ariko bitakuvuye ku mutima. Ati waje mu rusengero kugira ngo wiyubakire ubusitani bwawe kuririmba, ubundi uryamane n'abakobwa. Ati wangije ubuzima bw'abakobwa benshi. Ati bagukuriyemo inda nyinshi. Ngaho mbwira, Christabel ninde? Ni umukobwa. Ati nashakaga kumwigisha synthétiseur. Ati hoya. Ati washakaga kumubyaza umusaruro nk'ubusanzwe. Ngaho reba, dore akiri mu isi uko byari bimeze. Ati Frank, naje hano kwiga synthétiseur. Ati Christabel reba, ati ndabizi waje kwiga synthétiseur, ariko turayiga nibyo, ariko reka tubanze tugire ukuntu. Ati Frank, urashaka kuvuga iki? Ati nagukuriyemo inda nyinshi cyane. Ati ibi ngibi bigomba kurangira. Ati ibi nitutabirangiza ntaho tuzagera. Ati ariko wigira ubwoba, turakoresha agakingirizo. Ati si agakingirizo k'iki? Njye nazanywe no kwiga synthétiseur, ibindi simbizi. Ati buretse gato ndaje, ahubwo ndaje. Ati akarimba karavuga ati nyereka ibintu bihishe bizaza imyaka igiye kuza. Ati kugira ngo naba nkora nk'igicucu, kugira ngo ntaba ndi gukora nk'igicucu. Urabona ko uyu musore avuye kugura ubukingirizo, bashatse no kumugaruza arabyanga. Urabona ko ari kwihuta. Dore wa musore akiva kugura ubukingirizo, niho imodoka yamwuririye ikamwica. Yapfuye avuye kugura ubukingirizo bwo gusamba. Ati biteye agahinda, Imana yarakwizeye ikuragiza ubugingo bwabo. Ati amaraso ararira. Ati bazarimbuka kubera wowe. Ati niyo mpamvu nawe wapfuye udakuze ukiri muto. Ati mbabarira Mana, mbabarira. Ati mu mugambi w'Imana wari kuzabaho imyaka 82. Ati ijwi ryawe ryari kuzaba rikomeye cyane, rikumvwa mu mahanga yose, abami bakagukorera. Ariko igiteye agahinda cyane ni uko abandi bantu ku rundi ruhande ntabwo bazi. Ngaho rero uyu ni umuryango wa Frank n'abari bamuzi. Uyu ni nyina uri kuvuga ati kuki wagiye Frank? Kuki wagiye Frank? Ati ntabwo wageze ku nzozi zawe, ku ngabire yawe. Ati pasiteri, turi hano, reba ibyo Frank yankoreye. Ati nta kibazo mami. Icy'ingenzi si igihe umuntu amara mu buzima, icyo nzi ni uko Frank ari mu ijuru. Mu by'ukuri abamarayika ubu bari kwizihiza, baranezerewe. Ati Frank yari umunyakuri, nigeze abura umunsi n'umwe. Ati nanabwiwe ko yapfuye agiye ku rusengero. Ati byanga byakunda yagiye mu ijuru. Ati pasiteri Frank yatangaga. Ati yaguriye urusengero moteri. Ati niwe wa mbere witangaga. Ati icyo uyu munsi ndi kwibwira Frank bari guseka mu ijuru. Ati yagiraga umutima mwiza, icyo avuga iteka ni Imana iguha umugisha, urazamuwe, ushyizwe hejuru. Ati buri munsi yavugaga. Buri munsi numvaga Frank anyandikira message buri gitondo. Ati Frank yanyishyuriye amafaranga y'ishuri. Ati yafashije abantu benshi nta nyungu abitegamo. Frank uwo ni we ari we rwose. Ati wabonye ibyo yari yapostinze nyuma kuri Facebook se? Ati wagira ngo yari azi ko agiye gupfa. Ngaho rero reka nkwereke. Yanditse ngo ati narwanye urugamba rwiza, ati nasoje amarushanwa yanjye, ati ikamba ryanjye rirantegereje sha. Ati ndarahira ko Frank ibyanga byakunda ari mu ijuru. Frank yari yuzuye umwuka w'Imana. Ati mwe nimutuze mami ihangane, Frank ari mu ijuru, abamarayika bari kwizihiza. Ya mubyeyi ari kurira atazi ibyabaye. Ati uko abantu baca imanza siko Imana ica imanza. Ntabwo bazi ibyaha byawe byo mu ibanga. Frank ntabyo bazi, ntabwo bazi uyu munsi uko bimeze. Ati se bikumariye iki kuba warigaruriye isi yose ariko ukabura ubugingo bwawe? Kubw'ibyishimo bikeya n'inyungu zo kwikunda bitumye ubura ijuru. Mbabarira, nkeneye amahirwe ya kabiri. Ndashaka kujya mu ijuru. Ndagusezeranya nzagukorera Yesu. Ati warakererewe Frank. Ati ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwami bw'Imana bwarabwirijwe ku mateleviziyo, hehe muri konseri, ariko wowe wahisemo gukurikira inzira yo gucibwaho urubanza n'iteka. Ati umuntu aba apfa rimwe, nyuma y'urupfu agacibwa urubanza. Ngaho ca hano. Babonye iyi ni ikinamico, ariko ndahamya ko uko bigenda nuko atari ko bigenda neza, ariko ntekereza ko hari icyo wakigiramo wirebyeho nawe. Hano mu migani nani mu mubwiriza aravuga ngo buri murimo wose uzazanwa mu rubanza, imirimo ihishwe yaba myiza cyangwa imibi yose izashyirwa ku mugaragaro. Ni mu mubwiriza igice cya 12 umurongo wa 14. Ni byiza ko wafata umwanzuro wawe none. Ndabizi ko benshi muri kureba kano kantu namwe hari ibyo mwiyiziho abandi bantu batazi, mu maso y'abantu mukagaragara ko muri beza ariko mutari beza imbere y'Imana. Ni byiza ko wahindukira none utaribwira kuri wowe ngo umunsi wawe uze ugere. Ni amahitamo meza kuba wahitamo inzira y'umunezero mu ijuru, igihe mama wazaba adahari, igihe nta muvandimwe n'inshuti bazaba badahari, nibwo byose bizashyirwa ku mugaragaro kandi ntuzahabwa amahirwe ya kabiri. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.